turongeye nanone twakiriye pasiteri Charles. Pasiteri rero ko wakiriye agakizabe tubwiye, turashaka kumenya noneho ukuntu waje kuzamuka kugeza ubaye umuyobozi, kugeza ubaye pasiteri, urugendo mbese duhereye aho ngaho gukomeza nanone. Murakoze cyane. Nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, ko ijambo ry'Imana rivuga ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, ngushyiraho kuba umuhanuzi uzahanurira amahanga. Buriya iyo umuntu ari kugenda mu buzima bwe inshuro nyinshi azaba umukozi w'Imana, Imana iba yaramuteguye ataraba nawe, ariko nyuma Imana ikaza gusoza icyo yamugambiriyeho cyangwa se icyo yamuvuzeho. Ni muri ubwo buryo rero maze gukizwa nakoreye Imana, nkoreshwa n'umuhamagaro nari mpamagawe wo gusenga, wo kuvuga ubutumwa, ninjira mu murimo wo kuririmba. Ibyo ni byo natinzemo cyane, gusenga no kuririmba no kuvuga ubutumwa. Kuvuga ubutumwa ni ukuvuga umuvugabutumwa aba ngaba w'ubushake, bavuga umuhamagaro, bavuga ubutumwa mu nsengero, mu biterane. Gutyo niko natangiye gukora umurimo w'Imana. Hanyuma guhera muri 1992 nakoraga uwo murimo wo gusenga, nyobora amasengesho, mvuga ubutumwa, ndi umuririmbyi. Nyuma iyo ufite uwo muhamagaro, iyo ufite ubwo bushake, iyo ufite iryo shyaka, ni ryo Imana iza kubyazamo umusaruro wo kuwukoresha ibindi bintu bikomeye. Ubwo rero abayobozi banjye, ubwo yenda tutaguciye mu ijambo, aho wari umuririmbyi hari ahagana hehe? Naririmbaga muri paruwasi ya Rwamara hariya kuri Sejemu, muri korali Impanda. Nabaye umutoza w'iyo korali. Nijye korali Impanda nijye wayishinze bwa mbere. Nayivuyemo muri 1997. Urumva ko nayimazemo igihe. Hanyuma uko nkomeza kuvuga ubutumwa, nkomeza kuyobora amasengesho, abayobozi rero baza kumbonamwo umuhamagaro wo kuyobora, wo gukora umurimo w'Imana. Muri 2003 nibwo nahamagariwe kuba umuyobozi mba mwarimu w'umudugudu hariya nyine muri iyo paruwasi Kimisange. Ndakomeza rero nkora umurimo w'Imana hamwe no gusenga. Ariko mbere nsubiye inyuma ho gato, nakoze umurimo navuga wampesheje umugisha, wangejeje kuri uwo murongo biturutse ku Mana. Kuko nafashaga abantu imirimo itandukanye, bakozi b'Imana, nkabavomera amazi, nkabaterera ipasi, nkabafasha umurimo uburyo bwose bakoze b'Imana bakanyifashisha bakantuma. Ubundi undi murimo numva Imana yambereye w'umugisha, najyaga muri CHK gusura abarwayi, nkabuhagira, nkabashakira utwo kurya tworoshye, kuko nanjye nabaga ntafite amafaranga menshi. Hanyuma aho ngaho nahamaze igihe kitari gitoya cy'imyaka igera muri 5, ko najyagayo buri mugoroba, nkajyayo gusura abarwayi, kubasengera, kubafurira mu buryo butandukanye. Nkeka ko Imana iyo ibona ukora umurimo wayo ireba umutima ikagukoresha ibyo ishaka. Ni muri ubwo buryo rero no mu murimo w'Imana nakomezaga gukora nitanga, ndiyakona, nkora uburyo bwose, kuko nabaye umudiyakoni muri 1995. Ubwo rero nibwo ibyo byakomeje kumpesha umugisha, bifata uwo mwaka wa 2003 navuze mbabaye mwarimu. Muri uwo mwaka ni nabwo nagiye kwiga, ishuri rya teoloji ariya mu Kiyovu. Namaze imyaka 4 ndi kwiga teoloji, nta wundi mugisha nari naragize wo kwiga amashuri. Mbabonye umugisha wo kwiga amashuri ya Bibiliya
kuko ari nabyo nari ngiye gukomeza gukoreramo nibyo nakomeje kwiga. Ubwo rero ndangije kwiga nibwo nakomeje no kugira ubukizere bakomeza kugenda banzamura. Ni ukuvuga ngo muri 2003 nabaye mwarimu 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, muri 2008 nibwo abayobozi banjye ba DPR nibwo bandobanuriye kuba umukuru w'itorero. Ni ukuvuga muri uwo mwaka nibwo nabaye umupastori icyo gihe hayoboraga umuprezidanta witwa Usabwimana Samuel. Uba rero uhamagariwe inshingano ubaye pasiteri. Ubuzima bwatangiye gute? Yaba ubuzima bwa gipasiteri, ubuzima busanzwe, aho naho urwo rugendo rw'ubuzima ariko nabwo tubigiramo. Urebye urugendo rw'ubuzima bwo numva ari undi mwanya ukomeye, sinzi ko nabwinjiramo ngo byorohe, byasaba undi muteguro, kuko ubuzima nanyuzemo ni ubuhamya bwihariye. Gusa hari ubuzima nyine bwo gukorera Imana n'ubuzima nabayemo bugoye yenda bundi, ariko ubuzima bwo butangirira hasi hasi cyane muri 1991. Hanyuma gusa ubuzima numva nifuza nanyuriramwo, abanteze amatwi abashobora kumva ubuhamya bwanjye, n'ubuzima bugoye nanyuzemo nise inzira y'umusaraba, nk'uko abanyarwanda bose babibonye muri 1994 habaye jenoside yakorewe Abatutsi. Muri icyo gihe nibwo nanjye nari ndi muri mujyi wa Kigali, niyo nzira numvaga navuga kugira ngo abantu bumve gukomera kw'Imana. Ni ukuvuga ngo iyo nzira y'umusaraba nanyuzemo nayihaye ijambo cyangwa se ubuhamya bwanjye nabuhaye ijambo buvuga ngo hejuru y'imbaraga zose hari imbaraga z'Imana. Kubera ko nabonye imbaraga za Satani, mbona imbaraga z'abantu, mbona imbaraga z'ubwenge bw'abantu, mbona imbaraga z'amafaranga, mbona imbaraga nyinshi cyane zikora, ariko hejuru yazo zose mbona imbaraga z'Imana nizo zikomeye kuko nizo zabanye nanjye. Hanyuma ubwo izo mbaraga ndi kuvuga rero natangiye kuzibona, si uko ntari nsanzwe mbona imbaraga z'Imana, ariko noneho hari igihe kigera, hari igihe kiba umuntu noneho Imana ikamwiyereka, cyane cyane mbona Imana ikunda abantu bakunda kuyibona mu bihe bikomeye, mu bihe bigoye, mu bihe bibi, niho mbona Imana yagiye yiyereka abantu benshi cyane. Njyewe rero ndivuga ku bwanjye, ku bintu byabaye mu Rwanda by'ubwicanyi bw'indengakamere nari mpari. Njyewe nabaye hariya i Gikondo mu mujyi wa Kigali imyaka nahabaye guhera muri 1985 kugeza muri uwo mwaka nari mpari, n'ubu niho nkiri. Rero impamvu mvuga imbaraga z'Imana ni uko nazibonye nyine zindinda. Murabizi habanje ibintu by'amashyaka menshi atandukanye, ayo mashyaka akaba ari nayo yavutsemo amashyaka akora ubwicanyi atandukanye, arimo MLND, arimo CDR n'andi mashyaka atari meza ari menshi. Aho rero niho byari bikomeye kuko i Gikondo ho byabaye ibindi kuko uwari uhari wari perezida w'ishyaka rya CDR baramwishe amaze gupfa. Numva ibintu birakomeye, bahita haba ibintu bikomeye cyane ku buryo bishe abantu, baravuga ngo umuperezida wacu upfuye abamwishe cyangwa se kimwishe, bituma abantu bose bahura n'ibibazo kubera uwo muntu wari upfuye muri icyo gihe cy'amashyaka. Umuntu yapfaga yishwe n'abantu cyangwa yishwe n'imodoka cyangwa yishwe n'indwara,
abandi bantu bakabizira nta apfa kuba apfuye ari umuntu ukomeye cyangwa se ari umuntu ukunzwe abantu bakabizira kuko umuntu apfuye ubwo rero muri icyo gihe cy'amashyaka twarahuye n'ibibazo byinshi cyane turatotezwa duhura na kaga duhura n'ingorane zikomeye ku buryo nyine waba ufite amafaranga bakayakwambura ntuvuge waba uvuye guhaha bakabitwara ntuvuge waba utagiye mu ishyaka runaka ntubona akazi byari ibintu bigoye bikomeye icyo gihe rero nacyo Imana yatukiturengeje tubona turagitambutse ariko gikurikirwa n'igihe kibi kibi cyane gikomeye cya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 icyo gihe rero jyewe Jenoside iba nakoreraga umugabo wari ukomeye witwa Sebera Antoine yari umwantroponeri yubaka yarafite n'ibyangombwa byo guhiga inyamaswa muri parike mbese wabonaga ari umuntu ukomeye cyane kuko yumva ko ari nawe wubatse iriya nzu ya Beneri kandi yari afite n'ibindi bikoresho nk'ibi ngibi bikora mu muhanda by'ubwubatsi biharura imihanda urumva yari umuntu ukomeye rero nari umukozi we mu rugo ndi umuravaderi nshinzwe gutunganya ibihereranye n'imyenda n'indi mirimo bankoreshaga yo kuntuma urumva nari nagize umugisha wo guhindurirwa akazi kuko mbere nakoraga akazi kandi ko mu rugo ariko ngira umugisha wo guhindurirwa ako kazi aho rero niho Jenoside yansanze hanyuma Imana iza kunsanga iranganiriza irambwira ngo uwiringira umwana w'umuntu afunga nabonaga ko uwo mugabo nta kintu gishobora kudukoraho nkabona turarinzwe yari afite imbunda yemerewe guhiga muri parike yari afite inka zikamwa yari afite ibiryo yari afite ubushobozi bwose bwo kuba yarinda abakozi be n'umuryango ariko niyo mpamvu navuze ngo hejuru y'imbaraga zose hari imbaraga z'Imana kuko nawe abo bicanyi baje kumwica nawe n'umuryango we barawuhanagura mu gihe rero bari bari kuhica mu gihe bari bari bateye nasohotse nirukanka genda nyura mu masasu hanyuma Imana irandinda mbona ngeze kwa mushiki wanjye aho najyaga nkora ntaha nta muntu nyishe mbona ndahageze amahoro ariko nagendaga nsimbuka imirambo abantu bari kubica abantu bari kubatema mbona jyewe ngeze aho nari ncumbitse nta muntu nyishe sinongeye rero kuhasohoka ubwo ngubwo narahagumye kugeza igihe nyine Jenoside navuga bafatiye umujyi cyangwa se igihe bafatiye aho ngaho muri Gikondo nibwo nahavuye ubwo byarakomeje birakomera nyine ubwicanyi buraba batangira kwicana batangira kwica abaturage batangira kwica abatutsi batangira gutwika batangira gusaka jyewe icyo gihe nabaga kwa mushiki wanjye akaba yari afitwe n'umugabo w'umuhutu muri icyo gihe bwari ubwoko butahirwaga ubwo rero agerageza kuduhisha agerageza kutubundararaho ariko biza kuba iby'ubusa biba ngombwa yuko habaho guhunga habaho kuva aho ngaho kuko abasirikare baravuze ngo abantu bari aha ngaha mu mazu ari aha ngaha yose basohoke kuko hagiye kubera ibikorwa bya gisirikare ubwo rero hari za bariyeri nyinshi hari ibintu bikomeye cyane noneho barasohoka barambwira ati ngwino tugende nabo ngwino tugende ukuntu nareshyaga rero n'ukuntu nasaga mbona sindi bunyure kuri za bariyeri zari ziri aho hepfo numva ngize ubwoba nyuma ndababwira ati mugende ntacyo ugenda mu mahangaha imana izahandindira
ubwo nanze kujyana nabo baragenda gusa baravuga ati tuza garuka kukureba nyuma yaje kugaruka ashaka kunjyana kunjyana hanyuma ndamwangira icyo akoze asigira asigira amata icyayi cy'amata asigira umuceri kugira ngo nzajye mbona nimbo n'uburyo bwo guteka nteke ariko kugira ngo nsohoke byaranze kuko njyewe nari nzi yuko ndi guhigwa cyane kubera ko nakoraga kuri uwo mugabo witwa Sebera iyo bambona bari guhita banyica kuko abantu bakoraga bose n'abahanga bose bari bazwi noneho ubwo ngubwo ndi muri iyo nzu baje kuhansanga baje kuhansanga umwe muri abo baturage baho ngaho antanze avuga yari azi ko mpihishe arantanga baraza intambwe ziraza zirahansanga zirambwira ngo nisohoke ubwo ndebye mwindebeye mu idirishya mbona bambaye amashara mbona bafite amacumu bafite amahiri bafite imbunda mbese mpita numva ngize ubwoba njya munsi y'igitanda ngeze munsi y'igitanda baravuga ati umuntu uri mwaha ngaha niba dusohotse n'inzu dufite ubushobozi bwo kuyitwika agaheramo ubwo ubwoba bukomeza kuba bwinshi kuko n'induru zavugaga bari kwica abantu nkiraho munsi y'igitanda nagiye kumva numva ijwi ry'imana rirambwiye ngo nta wukongeza itabaza ngo ryubikeho intonga ngo sohoka nakubwiye ko nzakurinda ubwo nkaba nari mfite amasezerano imana yari yarampaye mu gihe twasengaga dusenga ari muri Yesaya 54 11 avuga ngo nta ntwaro bacure kukurwanya izagira ikigutwara ngo n'ururimi ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda ngo kuko ibyo ari byo murage ibyo ni ryo sezerano ry'abantu banjye ubwo iryo jambo numva ndikomeyeho numva mbese ndaryizeye nzi ko imana izantabara ndasohoka ngo njye kubasuhuza baba barankubise urushyi ndahuma muri ako kanya bahita banshwanyagurizaho imyenda ubwo bahita banshorera bankubita kandi ubwo bari n'imyenda bari banyambitse ubusa nsigaranye agakabutura k'imbere bagenda bankubita bampahana bavuza induru ariko aho muri karitsiye abantu bari banzi nabo bakagenda bakavuga ati rwose ati murokore baramwishe ati buriya ari murokore rwose ariko icyo gihe nta byo kuvuga ngo umuntu arakuvugira ngo umuntu ngo aragutangira ugiye gupfa iyo wagendaga wabaga ugiye niho rero aho ngaho niho mvuga naboneye imbaraga z'imana ziba hejuru y'izindi mbaraga zose bangejeje aho bagombaga kunyicira bari baragiye bita amatseta biciragaho barayise amazina bakavuga ngo ni kuri ta majoro nuko ubwo bangejejeyo rero bari benshi cyane barampagarika nyine ngo bandase ubwo umwe akazamupanga ngo anteme ukuboko kukanga kumanuka undi akantunga imbunda isasu ntirisohoka bari bafite impiri habura n'umwe unkubita umupanga cyangwa unkubita impiri cyangwa se ngo andase biranga nanjye sinzi uko byagenze nari meze nk'uwapfuye kuko bari bankubitaguye ndi kuvirirana ariko kuntema kunkubita ubuhiri kundasa byanze no kuntera icyuma byanze nkeka ko ari rya jambo imana yari yambwiye ngo nta ntwaro baciwe kundwanya izagira iki ntwaro ubwo ngubwo muri ako kanya bataranyica haba haje umuyobozi wabo ari mu modoka arabahamagara bajya kumuterera amasari bati mwafashe inyenzi baramubwira ati afandi twafashe inyenzi nanjye mpita nzamura ijwi ndavuga nti rwose ntibarambeshyera ntabwo ndi inyenzi ntigewe ndi umuturage hano n'abantu bose baranzi mamaze imyaka myinshi ntibari kumbeshyera ubwo ahita avuga ngo mukore akazi kanyu neza ngo ariko ngo nimurenganye abaturage ahita yigendera ubwo bansubiza hamwe bari bankuye
muri ako kanya nibwo bashubije aho ngaho bari bahuye umwe muri abo basirikare arabasunika abigizayo abatunga imbunda ati mwese mwigire usigarane n'uyu muhungu ubwo rero turasigarana ahita ahamagara umuntu wabahamagaye ngo mfite intwaro ngo ndi inyenzi ngo nihishanye ngo intwaro ahita amuhamagara yari umuturage waho muri karitsiye aramuhamagara ni umugabo witwaga Jean Pierre yaje gufungwa ariko nyuma arafungurwa ariko yaranapfuye nuko noneho ubwo ngubwo aravuga ati kubera icyo uyu mutamwishe mukaza kuduhamagara ngo tumwishe ngo tumwice kumwica byabananije abandi mwarabishe mwarabamaze batangira kuvuga ngo rwose ngo ntabwo ngo twamubonye ngo cyakoze ngo tumuboneye ngo twikanze ko ngo yaba afite ngo intwaro ngo niyo mpamvu ngo twabahamagaye kugira ngo mumudufashe tumusohore nuko ubwo ahita avuga ati rero nimba mutaramwishe natwe ntitumwishe mumureke azabe ubwo baba baragiye batanyishe Simba sinzi ikintu cyabaga gitumye batanyica ariko nyine birumvikana ko ari Imana baba baragiye muri uko kugenda rero nsigara nicaye aho ngaho kuri bariyeri aho bicazaga abantu ndahicara ni iruhande rw'iyo nzu nari ndimo mfite ubwoba ndi kuvirirana numva meze nk'igishushumbwe baragenda ariko bagenda n'umujinya n'uburakari bwinshi cyane nyuma bamaze kugera nibwo hagarutse umwe muri bo interahamwe imwe yari yarise izina rya shitani nuko arahamagara n'umujinya mwinshi arakaye afite grenade agira ngo nyine ahise ahita anyuguritsa ahita nyica muri uko kumpamagara ari nko muri metero nka 200 ndagenda nyine sinari kwanga ndagenda afungura grenade agiye kuyintera ngo ayirekura yintere ihita imuturikana inda yose igituza cyose iragicwanya gusa ubwo ngubwo bahise bamujyana kwa muganga ndibuka n'ibiringiti byari biri aho muri karitsiye bahita bamuhambira mu biringiti baramujyana yapfiriye kwa muganga aho ngaho ntabwo twongeye kubonana ubwo rero mba nkize gutyo iyo grenade mba nayikize ndongera nkomeza njya hahandi narindi ubwo byabaye ngombwa burira noneho baza kunsohora nanone zaniramwe ziza kunsohora baravuga ngo uzicara ahangaha uzongera kuhava tuzakubaga nk'uko babagahenye banyicaje kuri bariyeri ibyumweru bibiri aho ngaho ndahicara nkajya nambara ikigofero nkambara igikote nabona abantu baje nkareba hepfo ubundi nkubika umutwe ariko abaho muri iyo karitsiye bari banze bwakwira nkajya muri ya nzu nkaryama biba urugendo rutanyoroheye rukomeye rungoye nsubiye inyuma gatoya hari igihe naje gutembera gatoya ndi gushaka utuntu two kurya mpura n'indi nterahamwe ibona mbese nanjye ndi nka shitani imbere ye yari afite icyuma arakirekura ngo akintere mu musaya ndizibukira agitera mu kuboko kwe kw'ibumoso ubwo numva ijwi rimbwira ngo iruka ndagutabaye mpita nirukanka abantu barambwira ati rukanka yari akwishe nubwo ndirukanka mpita nsubira hahandi nari ncumbitse nari nihishe nuko ubwo ngubwo niyo nkota mbanyikize gutyo ibyo bintu mvuga ni ibintu abo bantu b'igikondo abantu benshi barabizi harimo nk'abo dusengana ababizi babaga bahari bareba harimo abandi bahirwaga nabo babibonye nabo baje gukira n'ubuhamya mbese buzwi natanze hanze natanze mu rusengero natanze mu bantu mu buhamya buzwi atari ukuvuga ngo ni ibintu umuntu yenda avuga bitabaye ni ibintu byabayeho nabonye Imana mbona imbaraga z'Imana hanyuma ubwo ngubwo ndaho ngaho
hari umuhungu mu gihe navuga ubutumwa muri 1992 nahuraga n'uwo muhungu iwabo baramwibukanye yari igiswikiri cyabaga kwa Karirosi birirwa biga za karate njyewe nkijijwe nkajya muha icyayi nkamuha ibiryo nkamuha udufaranga numvaga ndi kumwerera imbuto kugira ngo azakizwe ntabwo nari nzi yuko Imana ishobora kuzamukoresha najyaga mva ku kazi ngasanga aho nari incumbitse kwa mushiki wanjye batetse ibiryo njyewe nanahaze noneho bya biryo ngahamagara wa muhungu yari wo muri karitsiye nkabimuha abimuha yitwaga Piero nkabimuha noneho akabirya noneho ubwo ngubwo yabaga kwa Mukasi yabaga yamwibukanye mbese batavugana neza ibiryo nkabimuha nkamuha udufaranga ngo ajye kugura icyayi gutyo numva njyewe icyo nabikoreraga numvaga nshaka ko nzamubwiriza nawe agakizwa ariko uwo nguwo niwe Imana yaje gukoresha arangiza mu gihe nanone kitari cyoroshye baje kuvuga rero ngo turaza uriya muhungu turaza kumufata nijoro tumwice tumubake nk'ihene ubwo babivuga bari kumwe n'uwo muhungu nari najyaga mpa umuceri najyaga ngaburira najyaga mpa amafaranga babivuga bari kumwe noneho yaje kumbwira ngo yumvise ngo ikintu ngo kivugira mu mutima we kimubwira ngo antabare ngo yishyure umuceri we namuhaye urumva yari interahamwe nkuru inayoboye n'izindi nijoro rero nibwo yaje arambwira ati rero ejo ni wo munsi wa nyuma bavuze ko bazakwica ubwo rero nkurikije ukuntu wangiriye neza muceri wampaye ukuntu wajyaga umpa amafaranga ntabwo bashobora kukwicira mu maso yanjye mpari ubwo uze ujye kuba iwanjye ubwo nta n'ubundi numvaga ari urupfu na rupfu numvaga ari kumbeshya agira ngo ajye kunyica ariko Imana yari yarangije kumutegura nk'umuntu ugomba kumfasha kugira ngo mbeho Imana rero ishobora no gukoresha n'umuntu mubi ishobora gukoresha mwicanyi ishobora inzira z'Imana zo zirenze igihumbi kuko aranjyana anshyira iwe n'ahantu hari ibyuma yasahuye n'ahantu yabaga n'ahantu yiciraga abantu yazanaga abagore nijoro akabakobwa akabasambanya ndaho ngaho akazana ibintu avuye gusabura mbese yakoraga ibintu bibi akansiga muri iyo nzu akinze akajya ku Rwanda akagaruka akansanga aho ngaho nkaryama ntagira ngo nkubwire yuko nahuye n'ibibazo bikomeye cyane ibintu nabonye mbese byari bindenze ubwo rero inkotanyi zaje gufata muri gikondo ziza kuhafata ndi kumwe n'uwo nguwo kugira ngo njye aho ziri birananira kugira ngo nkore kuwo nguwo biranga nta n'ubwo nari nakazimenya nari nakamenya ngo inkotanyi ni iyi ngiyi ngo isa gutya imeze gutya bose babaga bambaye imyenda ubona bose abasirikare baba basa ubwo ngubwo rero bahafasha aho muri gikondo yanterahamwe iba inkoreye matora impa itara ryo mu ntoki irambwira ngo ninjye imbere tugende duhunge aho bagiye kuharwanira ubwo twaragiye turahunga tunyura aho bita imburabuturo turagenda angeza Kimihurura niho babahaye inzu yo kubamwo aba interahamwe zarwaniraga muri gikondo hari imburabuturo babaha inzu yo kubamwo babaha mbese ahantu baba ni ukuvuga ngo nabanye nazo aho ngaho bajya kunyica akababwira ati uyu nguyu n'uwanjye nijye uzamwiyicira yagira umukoraho ubwo andinda gutyo ntange nkayoborwa impamvu mbese bikinya ariko bakajya banyuzamo bakanshifona bamwe bakankubita bajya gusahura bakanjyana gusahura ubwo bakasahura nk'ahantu nk'umuceri bakankorera umuceri bakankorera ibyuma by'amashanyarazi bibye bakabinkorera mbese nari narabaye
nk'imbwa y'impigi bahigisha ahantu hose bagiye kwinjira bakajya banyinjizamo bakasahura ibintu nuko ubwo ngubwo nta kintu nari kuvuga nta kintu nari gukora numvaga nanjye narabaye ikinya numvaga narabaye ikinya ariko Imana ikajya igenda inganiriza nijoro ikajya igenda impumuriza na sinzira nafata agatotsi nkabona ndarose nkarota Imana imbwira ati nzakurinda uzabaho uzankorera gutyo ubwo rero n'ahandi kimihurura baje kuhafata naho bikomeye ndibuka ko iryo joro bari buhafate badushyize ku murongo kugira ngo baturobanuremo abantu bagomba kwicwa ko bavugaga ati muri mwebwe harimo inyenzi zihishe badushyira ku murongo imbere yanjye hasigaye nk'umwe abantu nka babiri kugira ngo bangereho bambone banyice bahita bavuga ngo mugende ngo tuzagaruka ejo mwebwe mugende ubwo bangarukiraho gusaka batansatse iryo joro rero nibwo bwakeye bahita bafata kimihurura turirukanka bakajya bari bafashe umujyi tutabizi ngo turirukanka ngo turi guhunga inkotanyi zikagenda zitutangira tukagira ngo ni interahamwe ziri kudutangira ngo zitwice ubwo byari bivanze njyewe simenye ni bande inkotanyi ni izihe ese ndajya mu rwego ndirukanka nk'uko abandi bose birukanka ariko ubwo turi kwirukanka umujyi bawufashe ubwo warirukankaga ukagenda uhura n'abacitse amaguru ukagenda uhura n'ibisasu biri guturitsa abantu umva Imana yarandinze kuko ibintu nabonye nta nubwo nshobora kubivuga nk'uko nabibonye kuko ibintu byabaye muri icyo gihe by'ubwicanyi bukomeye byari birenze kubisubiramo nabyo ugenda wibuka ibintu keretse hari uko wibutse ikintu umuntu aza akagufata ukamubwira ariko ubundi ni ibintu birenze bikomeye byatubayeho byari bitugoye ubwo ntabwo byari byoroshye birumvikana hanyuma ubwo aho tuhageze waje kuza gusobanukirwa gute uruhande runuru n'urunguru interahamwe n'inkotanyi waje kubisobanukirwa gute ubwo twaragiye tugera mu ishyamba ry'ikarama hariya mu Kigali naho kumbi hose bari bahafashe uwakwirukanka bakagutangira uwajya iburyo bakagutangira uwajya ibumoso bakagutangira tukagira ngo n'abicanyi bari kudutangira naho kumbi ni inkotanyi zabaga ziri kutubuza guhunga ni nk'aho zatubwira ati murajya hehe ko igihugu twagifashe murajya hehe ko tubazi ko turi kubabona mugaruke mugume hamwe mutuze ariko ubwoba twabaga dufite twabaga umuntu yarirukanka agatazi n'aho ajya ni muri ubwo buryo abantu bamwe bayirukanse bakatoroka bakagera no muri Congo abandi bakajya hirya no hino ariko ubwo njyewe naje kubona ko ibintu bitoroshye ndaryama muri urwo rutoki inkotanyi niho zaje zimpagara hejuru ziramfata ati ngwino mbona yuko atari interahamwe mbona ko ari inkotanyi noneho barambwira ati humura ati tugutwara ujye hamwe n'abandi abantu bari bari ku mashuri hariya Karama ubwo baradushorera batujyanayo baraduhumuriza baratubwira ati muhumure nimba nta nterahamwe ziri muri mwebwe muhumure rwose cyakoze interahamwe zirimo zitwiyereke zize hano zo ntabwo turi bwumvikane nazo ariko abantu bose bahise baba abantu beza nta muntu wari ukiri interahamwe n'izari interahamwe nazo zahise ziba nziza zihita zambara imyenda nk'iy'abantu nazo ntiwari kumenya interahamwe n'utari interahamwe ubwo baradushorera batujyana ibutamwa ubutamwa niho hari ibiryo ubona hari amazi hari ibyo kurya bihingwa hari ibintu byose kugira ngo nyine tubone ibyo kurya batujyanayo naho twabaye nahabaye nk'ukwezi nyuma rero baza kutugarura mu mujyi aho buri muntu akajya ajya aho yabaga aho yaratuye hamaze gutungana ni ukuvuga ngo urebye ubuzima uciye muri makeya mu ncamakeya ubuzima bwo muri 94
nubwo ngubwo nanyuzemo nanyuze mu bintu byinshi birumvikana nagiye mvuga iby'ingenzi murakoze.